بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. twinjiye mu muryango wa 15 mu gitabo Riyadu Salihin ari wo muryango umwanditsi rahimahullah Allah mugirira impuhwe yise babul muhafazati ala al a'mal, umuryango wigisha guhozaho ibikorwa cyangwa se isomo ryigisha guhozaho ibikorwa. يقول المؤلف رحمه الله وعند تيجيته الله مجيره ويعند سجلته قال الله تعالى الله أرجلتي من القرآن ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم. الله سبحانه وتعالى من سورة الحديد آية من أغتانة رجلتي ese igihe nticyari cyagera ngo imitima y'abemeye yicishe bugufi kubera kwibuka Allah n'ibyahishuwe muri Qur'an by'ukuri no kugira ngo ntibabe nk'abahawe igitabo mbere yabo, nuko igihe cyo gutegereza iby'intumwa zabasezeranyije kibabana kirekire maze imitima yabo ikanangira kandi abenshi muri bo bari ibyigomekeye. Aya iboneka muri suratul hadid ikaba ari aya ya 16. Allah subhanahu wa ta'ala i aya kubera icyo umwanditsi yayishyize muri uyu muryango. Uyu muryango ni umuryango wigisha guhoza ibikorwa byiza. Allah subhanahu wa ta'ala yavuze kuri ahlul kitab, abahawe igitabo kera. Iyo tuzi abahawe igitabo ni abayahudi n'abakristo. Mu babayeho kera mu bahawe ibitabo harimo abahawe amasezerano n'intumwa zabo. Gutegereza kwihangana birabananira gutegereza amasezerano bahawe. Bigomeka ku Mana bahagarika ibikorwa byiza bagiraga gute bakoraga. Uyu muryango rero witwigisha guhozaho ibikorwa byiza no kutacika intege mu gukora neza. Aba rero mu bahawe ibitabo bakera kwihangana no gutegereza iby'intumwa zababwiye byarabarambiye bahitamo gusuzugura Imana. Uyu rero ni umuco mubi tugomba kwiga tukawirinda kubera iyi aya aho Allah subhanahu wa ta'ala abitubwira muri iyi aya. Wa qala ta'ala muindi aya iboneka muri suratu al-hadid nanone aya 27 Allah aragira ati wa qaffayna bi'isa bin maryam وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. الله سبحانه وتعالى من سورة الحديد آية مكم يانا كريم قلنا نتبقى لتي هانيما تبقى كيزيزين دين هنغا زاچو زاجي زيتري كيرينج مچاو twakurikije kohereza Yesu mwene Maria cyangwa se Isa ibn Maryam, Yesu mwene Maria tumuha evangeli ariyo injil, tunashyira impuhwe n'imbabazi mu mitima y'abamukurikiye ariko bihimbiye kwiyegurira Imana. Nuko bavuga ngo bahembye umuco witwa arrahbana. Arrahbana no umuco w'ubupadiri, kubaho umuntu adashaka, no umuco w'ubumansera, umugore kubaho nta mugabo. Ibi ngibi abantu bo kugiye cya Yesu baje nyuma ya Yesu harimo abahimbye uyu muco, kandi uyu muco ntabwo Yesu yigeze wigisha abantu. Umuco witwa arrahbana, kubaho abantu ari abapadiri n'abamansera, ibi ngibi ntaho nato Yesu yigeze abyigisha. Nkuko Imana inabivuga muri Qur'an ivuga iti warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim, bahimbye kwiyegurira Imana, bo babyise ngo ni kwiyegurira Imana, bakabaho badashaka cyangwa badashakwa, nyamara ntabyo twigeze tubategeka. ورهبانية بتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. الله تي أردت كوبا بكوزي بشاكا كويشي مرغون إيمانا وووم بغاري جي كوروة تيزا چوكو يجرزا إيمانا ريكو نهابجو يسو يجزا بي أبازاني را غصا نهابجو بحيري جنكو بجاري بكوية. الله غصوزينو آي أجلتي بيرتو أبيمي مريبو تقوابا هاي بيهم بكوية نيامارا بنشي مريبو باري بجيغو ميشي إي آي نويني ترامكا توي تجرجي إلا تكيريكا يوكو Isa ibn Maryam cyangwa se Yesu mwene Maria yaje nyuma y'izindi ntumwa z'Imana zaje. Amaze kuza Imana yatubwira iti wa atainahu al-injila, twamuhaye evangeli ariyo injil, twamuhaye evangeli. Evangeli tumaze kuyimuha bivanga evangeli irimo amategeko abantu bose bagomba kubahiriza. Barayubahiriza ariko nyuma baje kugira ibindi bahimba bareka ibyo yababwiye. Kandi mu byo yari yarabatoje ntabwo yigeze abatoza kubaho badashaka cyangwa badashakwa, ahubwo biri mu byo bo bizaniye barahimba. I aya rero munasaba yayo cyangwa se ihuriye hehe n'uyu muryango turimo wigisha guhozaho ibikorwa byiza. Niba Yesu yarigishije abantu biriya bikorwa byiza, yamara kuva ku isi bo bakagira ibindi bazana atigeze yigisha bibwira yuko ari bituma biyegereza Imana, ariko mu by'ukuri binyuranyije n'ibyo evangeli yaje kwigisha, uyu iki ngiki ni igikorwa kitari cyiza ku Mana.
kubera yuko ibi binyuranyije ukubiri n'iby'ivanjiri yigishije bari abantu. Walidhalika rero uyu muryango uratwigisha guhozaho ibikorwa byiza no kutabihagarika no kudahimbahimba umuntu akazana ibindi bitigeze bimanurwa ma anzalallahu biha min sultan bitigeze biva kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى مين دي أيوة نكمل سورة النحل الله سبحانه وتعالى مري سورة كمرنغوه ومرنغ كنا كبير رجلتي ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا هنو مجتوباك وزيكوسا بشيرهم وعزلها عليكم ديني غزلها الله سبحانه وتعالى مري آية رجلتي كان دين مزامرة نوا مغوري وبغين جبوتي إمانا مفزيه يرم مغوري وبغين جبوتي يكوزيكي وبوشي ومتاكوه wamutwaye igihe kirekire cyane ari kuboha akawukomeza ukagira imbaraga neza akawuboha neza nyuma akawushwanyaguza bya bindi byose yaboshye akabigira zero. Imana iratubuze no muco rero wo gukora ibikorwa byiza nyuma yaho umuntu akagiruke akabyangiza akabihagarika. Walidhalika umuislamu rero agomba kurangwa n'icyo bita guhozaho ibikorwa byiza no kudasenya ibyo yari yigeze gute yakoze. Imana yari yatubuze ati wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha muramenye ntimuzabe nk'aba mugore waboshye umutako warawukomeza cyane wamuvunye nyuma yaho arawufata ahita awushwanyaguza kandi wari waramutwaye igihe kinini cyane. Aha rero ayihuriye he n'umuryango turimo n'isomo turimo nuko iyi twigisha yuko igihe cyose ufite ibikorwa byiza ukora ntukabihagarike cyangwa ngo ukore ikindi kibyangiza ahubwo uyu bikomeza kugeza kuherezo ry'ubuzima. Muindi aya ari nayo ya nyuma Sheikh yashyize muri uyu muryango iboneka muri suratul hujurat ni aya 99 aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah subhanahu wa ta'ala muri suratu al-hijr anje nakoze ikosa kubera abantu banditse hano mu Kinyarwanda bakoze ikosa iri naryo ni ikosa mu Kinyarwanda bakoze ntabwo ari suratul hujurat ni suratul hijr suratu al-hijr hano mu cyarabu byari neza ahubwo mu Kinyarwanda ni ikibazo kiri. Muri suratul hijr aya yayo ya nyuma dore yuko ari nayo aya ya nyuma muri sura ni aya 99 Imana yavuga iti wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin unagaragire nyagasani wawe kugeza ubwo urupfu ruzakugeraho. Al-yaqin kigamijwe hangaha ni urupfu ariko hano wundi ni ukuri ariko kigamijwe ni urupfu. Imana iti unagaragire nyagasani wawe kugera ubwo urupfu ruzakugeraho. Iyi aya irigisha yuko ari ikosa umuntu kuba muri babandi basenga Imana by'igihe Ramadhani yaza ka umwisilamu mwiza Ramadhani yarangira gahita bivamo. Iya irigisha gusenga Imana kugeza umuntu ageze ku gihe cyo gupfa ntagiye na kimwe umuntu agomba guhagarika gusenga Allah subhanahu wa ta'ala ntagiye na kimwe umuntu agomba guhagarika gusenga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-muallif rahimahullah mwanditsi w'igitabo yakomeje avuga ati wa amma al-ahadithu fa minha hadithu Aisha radiyallahu anha ati hadithi zijyanye n'iri somo turimo ryo guhozaho ibyiza ni nyinshi muri zo harimo hadithi twize ya Aisha ivuga iti wa kana ahabbu ad-dini ilayhi ma dawa masahibuhu alayhi ati kandi igikorwa cyiza Imana ikunda kuruta ibindi ni cyagikorwa umuntu ahozaho. Bityo rero iyi hadithi nayo irashimangira ko ibikorwa byiza ntugomba kubihagarika ahubwo ni ibikorwa bigomba guhoraho iteka. Agakomeza avuga ati waqad sabaqa fil babi qabla ati hadithi twayize mu miryango yabanjije hano rero akaba yazanyemo hadithi muri uyu muryango zigera kuri eshatu ari nazo tugiye kureba muri audio ziri imbere zino zose uko ari eshatu zino hadithi tukaba ari naho turi buze gufungira isomo ryacu biidhinillah. Bisobanuye ko muri uyu muryango harimo hadithi zonyine zigera kuri eshatu zonyine ari nazo turi buze kugenda tureba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.